rero mu by'ukuri iyo Imana itubabariye ibyaha yaremereje amategeko mu mitima yacu tugasanga Imana tukihana, turongera tugasubizwamo ya shusho Imana yari yaturemanye twatakaje mu bwo kutumvira Imana. Uretse se muri iki gitabo cyo kuva 20 hari ahandi aya masomo aya magambo yigeze avugwa? Hari ikindi gihe ijuru ryongeye gutangaza yuko iri ari itegeko rikomeye ryo kuzikanwa ko abantu badakwiriye kugira ibindi bagereranya n'Imana? Kuramya igishushanyo byonona intekerezo, kuko uba ushyizemo ikindi kintu kitari Imana, kuko uba wiremeye ikintu mu ntekerezo zawe kitari Imana mu by'ukuri. Isabato nongeye kugusuhuza mu izina ry'Umwami wa Yesu Kristo ahabwa icyubahiro. Nanezerewe cyane ko tugiye kubona ayo mahirwe yo kurambura ibyanditswe byera ngo dusobanukirwe ubushake bw'Imana, kandi ntabwo nje njyenyine nk'uko bisanzwe nyagira abantu b'Imana baza tugafatanya kuganira ku ijambo ry'Imana. Nzanye n'umubyeyi si ubwa mbere ageze hano, ariko birashoboka ko wowe ari bwa mbere umubonye araza kutwibwira. Ndabashimiye cyane. Murakoze cyane. Kandi reka mbonereho kubaha umwanya mu dusuhuze abakurikiye iyi platform, ndetse munabibwire ku bakiri bashyashya, hanyuma tuze gukomeza ikiganiro. Murakoze cyane, ndabashimiye. Nitwa Mukandekezi Roza, ni umumama cyangwa se umukecuru uko ubishaka. Ufite abana n'abuzukuru, nkaba ndi umudivantiste w'umunsi wa 7. Amen. Murakoze. Yego murakoze. Nk'uko ari umuco wacu rero tugiye kubanza dusenge, hanyuma tuze gutangira ikiganiro. Mugiye kudusengera. Yego. Data wa twese uri mu ijuru, Imana nziza, Imana yaturemye kandi ikabitubeshejeho, Imana yadukunze urukundo ruhoraho rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Muri iki gicamunsi turagushimye kubw'ineza yawe ihora yomatanye natwe, ko waradukunze urukundo rudahinduka, atari uko turi beza aho wowe kuko uri mwiza. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye rero bikomeye cyane kubw'igitambo cy'i Karuvali. Icyo nicyo kitubeshejeho. Wowe niwe byiringiro byacu by'agakiza, wowe niwe mahoro yacu. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye nanone yuko uduhaye amahirwe yo kugaruka muri iki kiganiro, tuguhamya kandi tuguhamiriza mu ijambo ryawe, tuguhamiriza abatarakumenya, kuko rero inshingano waduhaye ubishimirwe. Amen. Turagusaba cyane kugira ngo umwuka w'Imana ayobore iki kiganiro, kandi abatwumva n'abazatwumva bose bazakugirira umugisha. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze. Abakurikiye platform turabyibuka yuko twatangiye urugendo rwo gucukumbura mu byanditswe byera ngo tumenye ubushake bw'Imana ku ngingo y'Isabato, duhereye mu itangiriro mu ngo bya Edeni, bw'Imana yamaze kurema byose ku munsi wa 7 ikaruhuka. Uwo munsi kwitwa Isabato. Ni umunsi Imana yejeje, irawuruhuka kandi uha umugisha. Twarakomeje ducukumbura twitonze uko abakurambere babagaho, babandi twakomotseho, abakurambere mu byo kwizera, ba Aburahamu, ba Yakobo, ba Isaka, na mbere yaho ba Enoki. Turacukumbura ngo tumenye se bo babagaho bate, ese basobanukiye ubushake bw'Imana kuri iyi ngingo.
twakomeje urugendo rwacu tugera mu gihe cy'Abisirayeli, tubabona mu butayu bw'Isini, tubabona i Refidimu. Ubu ngubu turi ku musozi wa Sinayi. Ku musozi Sinayi rero ntabwo dusangayo isabato gusa, ahubwo twabonye Imana itanga isabato mu mategeko 10. Twatangiranye urugendo rwo gusuzuma itegeko twitegeko ngo tumenye ubushake bw'Imana. Ibibazo dukunda kwibaza kuri buri tegeko ni ibi ngo mbese ni iki Imana idusaba muri iri tegeko? Ni gute iri tegeko riduhishurira imico y'Imana? Ni gute se byaba byarakuweho niba bamwe bibwira yuko amategeko y'Imana yakuweho? Ngo dushaka ibihamya bitwereka yuko ibyo bintu bitakiri ngombwa, cyangwa se bigihamya iteka ryose no ku ijambo ry'Imana ryakomeje kubidusobanurira. Uyu mubyeyi rero ubushize twahuye uduha ubuhamya uko Imana yakugejeho umucyo kuri iki gihe. Uyu munsi tuje kugira ngo tuganirize ku itegeko rya kabiri, itegeko dusanga mu byanditswe byera, rya rindi Imana yatangaje ku musozi Sinayi, kabiha Mose ku bisate 2 by'amabuye. Yego. Nicyo tugiye kuganira. Ndagira ngo ahari tubanze turambura ibyanditswe, udusomera iby'iryo tegeko rya kabiri, kumva icyo ritubwira. Urakoze Eric. Nkuko bivuze, reka twe kuvuga mu magambo yacu gusa, ahubwo turebe icyo Imana yavuze mu bijyanye n'amabwiriza yatanze ajyanye n'amategeko yaduhaye ndetse akaba ari isezerano. Rero nkuko bisabye tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'itegeko rya kabiri. Yego. Itegeko rya kabiri ritujyana mu kutaramya ibishushanyo cyangwa mu kutabisenga. Yego. Reka twumve tubaze Bibiliya. Ni itegeko, amategeko y'Imana aboneka mu gitabo cyo Kuva, cyangwa se kuva mu Misiri. Yego. Cyangwa imuka Misiri, mu gitabo kindi cya Bibiliya ntagatifu. Cya Bibiliya ntagatifu, ariko turimo gusoma muri Bibiliya yera. Rero ayo mategeko aboneka mu Kuva igice cya 20, tugiye kureba ku murongo wa 4, niho hari itegeko rya kabiri. Yego. Riravuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Amen. Amen. Kugira ngo niryo tegeko rirerire mu mategeko 10 y'Imana. Yego. Kandi ni itegeko riboneka muri Bibiliya zose, haba Bibiliya yera, haba na Bibiliya ntagatifu. Nubwo tuzi neza yuko hari abantu batasobanukiwe iby'iri tegeko, banibwa yuko bitabaho, ariko niryo tegeko rya kabiri ritubwiye ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe. Yego. Ni itegeko rirerire, ntabwo ahari turi bubimareyo uyu mwanya, kubera yuko tuba dufite umwanya udahagije, kandi kugira ngo n'abadukurikira babashe gukomeza imirimo yabo, reka dufate igice gitoya cy'iri tegeko umaze kudusomera ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Icyo cyo tuzakireba ubutaha. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere, niho tugiye kuba tugarukiye. Mbese ndibaza ikibazo, kubera iki Imana idusaba kutarema ibishushanyo? Mu yandi magambo, niki Imana idusaba muri iri tegeko rya kabiri ritubwira ngo ntukareme ibishushanyo bibajwe? Urakoze. Rero nk'andi mategeko yose Imana yaduhaye cyangwa se yatanze mu nyungu zacu. Yego. Ntabwo ari mu nyungu z'Imana, nubwo mu by'ukuri yubahiriza Imana,
ariko imana yatanze aya mategeko kugira ngo iturinde ibyaha. Nubwo amategeko atari yaduha agakiza, ariko ijambo ry'Imana ritubwira mu Bagalatiya yuko amategeko ari umushorera utugeza kuri Kristo. yego Rero ntabwo dushobora kujya kuri Kristo tutimenyeho ibyaha. Kandi si ibyaha ni iki? Ibyaha ni ukwica amategeko. yego Rero nk'ayandi mategeko yose, iri naryo ni itegeko rishobora gutuma tuzabura ubugingo tutarikurikije. Mu by'ukuri Imana yaduhaye amategeko mu nyungu zacu, ku bw'ineza yacu, kugira ngo tuyakurikize tubeho. Imana ihabwa icyubahiro. amen Niyo mpamvu muri iri tegeko rya kabiri Imana itubwira ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ubanza ari aha turi bugarukire. naho ngaho Rero mu by'ukuri Imana yatanze amategeko ku musozi Sinayi, koko nk'uko turi kuri Sinayi ari Imana yatangiye amategeko. Ariko itanga aya mategeko abantu bayahabwa nta shusho n'imwe bigeze babona. yego Ntabwo bigeze babona ikintu icyo ari cyo cyose nk'ishusho imbere yabo ku buryo bazarema ikintu kimeze nk'icyo babonye gisa nacyo. Aya mategeko kandi abantu benshi bakunda kwibwira yuko ari amategeko aboneka mu isezerano rya kera gusa, ariko ugeze no mu isezerano rishya amategeko y'Imana arimo. N'iri ririmo ryo kutaramya ibishushanyo, kuko tubona yuko mu mbuto za kamere harimo no kutiremera ibishushanyo. yego Harimo no kutiremera ibishushanyo. Ariko ndifuza yuko twasoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, igice turi busome igice cya 4, gutegeka kwa kabiri igice cya 4. Aya mategeko Imana yongeye kuyatanga iyaha urubyiruko mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, kuko iki gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ni igitabo cyahawe urubyiruko rw'Abisiraheli, kubera yuko basekuruza amategeko bari barayanze. yego N'amabwiriza y'Imana ntabwo babashije kuyakurikiza. Ni nayo mpamvu batageze mu gihugu cy'isezerano i Kanani. Noneho birangije Imana itanga andi mahirwe ku rubyiruko mu gice cya 4, ariko turi busome guhera ku murongo wa 10. Baravuze ngo ujye wibuka wa munsi wahagarariye imbere y'Uwiteka Imana yawe kuri Horebu, ubwo Uwiteka yambwiraga ati nteraniriza abantu mbumvishe amagambo yanjye kugira ngo bige kunyubaha iminsi yose bazarama mu isi, kandi bigishe n'abana babo. Urumva mu by'ukuri kumvira amagambo y'Imana harimo n'amategeko y'Imana bitera kurama. Bituma umuntu agira umugisha. Ngo namwe mwigira hafi muhagarara hepfo y'uwo musozi waka umuriro ugera mu ijuru hagati, ubaho n'umwijima w'igicu n'umwijima w'icuraburindi. Uwiteka ababwira ari hagati muri uwo muriro, mwumva ijwi rivuga amagambo, ariko ntimwagira ishusho mureba, mwumva ijwi risa. Ababwira isezerano rye. Aha hantu harakomeye. Umurongo wa 12 w'igice cya 4 cyo gutegeka kwa kabiri. Harakomeye cyane kuko ngo bumvise ijwi rivuga amagambo, ariko ntibagira ishusho bareba. Bumva ijwi risa. Rero urumva iyo abantu bagiye kwiremera ishusho bakayiramya, nta biba ari uburyo bwo gupfobya Imana. Buba ari uguha agaciro gake Imana mu bitekerezo byabo. Ni nko gufata icya gishushanyo biremeye kikaba ari cyo mu bitekerezo byabo.
aricyo kiba mu bitekerezo byabo. Kandi ubundi dusenga Imana cyangwa turamya Imana kubwo kwizera. Ntibisaba ngo turebe ikintu, ntibisaba ngo duhagarike, yaba ari ishusho y'igiti, yaba ari ishusho y'ibumba, yaba ari ishusho y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, amazahabu. Ibyo ntabwo dusabwa kubishyira imbere yacu. Ndetse hariho n'abareba amashusho ya babandi bakoze amafilime yo kwigira Yesu, bareba iyo shusho gusa ugasanga niyo iri mu bitekerezo byabo, kandi ni igishushanyo kiri ku gipapuro nawe nk'uko ubyumva. Rero mu by'ukuri tugomba kuramya Imana kubwo kwizera, ntabwo tugomba kuramya Imana dukoresheje ikintu runaka, hari icyo tureba. Ibi ngibi ni imigambi yaturutse kuri Satani. Reka wenda nkomeje gatoya ngo umurongo wa 12 no tuba tumaze gusoma, ababwira isezerano rye ariryo mategeko, abategeka kurisohoza. Niryo ya mategeko 10 ayandika ku bisate by'amabuye 2. Nanjye Uwiteka antegeka muri icyo gihe kubigisha amategeko n'amateka, kugira ngo muzayitondere mu gihugu mwambuka mujyanwamo no guhindura. Imana ishimwe. Urumva rero ko Imana yari yarabujije icyo kintu. Iteka ryose Imana itangije amagambo nk'ayo ngo ntukagire gutya na gutya na gutya na gutya, biba bihindutse itegeko. Niyo mpamvu rero kwiremera igishushanyo icyo ari cyo cyose, cyaba hejuru cyaba munsi y'ubutaka, kuko hejuru hari abaramya izuba, munsi y'ubutaka hari abaramya ibiva mu nyanja. Urumva, ndetse yagize n'ahavuga n'ibisa n'inyamaswa runaka, kuko hari abaramya inka, hari abaramya ibintu bitandukanye, ariko mu by'ukuri bitari Imana. Niyo mpamvu rero tutagomba kwiremera ishusho iyo ari yo yose kugira ngo tuyikubite imbere, tuyiramye cyangwa se tuyikorere. Imana imuhe umugisha. Amen. Ni ikintu gikomeye cyane uvuze muri iri somo ryo guteka kwa kabiri igice cya 4 by'umwaka ku murongo wa 12, udusobanuye ko muri bya bintu Imana iri gusaba abantu, yabarinze no kuba bagwa no mu mutego, nta shusho babonye, nta shusho bigeze babona. Noneho Mose abisubiyemo ati mwumvira ijwi risa, nimwagira ikindi mureba, kugira ngo hatazagira abanyabugeni bagerageza gushakisha ishusho baha abantu ngo bereke uko Imana isa. Ni ikintu gitangaje. Kandi abizera Kristo tuzi yuko ijuru ryemeye yuko Data wa twese yishurira mu mwana we ngo tumenye imico ye. Ijuru ryifuza ko tumenye imico y'Imana cyane kuruta kumenya ishusho yayo. Maze itegeko riratubwira ngo ntukagire ishusho urema, yabisa niyo hejuru. Uvuze ibintu bikomeye ko hari abaramya ibiva biboneka hejuru, ibyo mu isi nabyo, ibyo munsi y'isi. Ni ibintu bikomeye. Ndibaza ikibazo kuri iri tegeko rya kabiri n'ubundi, nibaza nti ese amategeko ane tubona ko yerekeranye n'Imana, cyakora amategeko yose atwereka imico y'Imana uko Imana iteye. Umuntu watuganirije itegeko rya mbere yavuze ikintu gikomeye cyane, avuga ati muri iri tegeko rya mbere vuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, harimo umuhamagaro kuri twe wo kumenya Imana no kwimenya twebwe ubwacu, tukamenya ko ubushobozi bwacu hari ahantu bugarukira, tukamenya ko turi ibibumbano duhumeka umwuka mu mazuru ejo ugahita tukaraba. Ariko tukamenya ko na ya Mana idasanzwe ishobora byose, zatwibiza Imana zose, ibera hose icyarimwe, ifite ubudahangarwa bwo kutubeshaho. Urumva ko harimo ingingo yo kumenya Imana no kwimenya ubwacu. Maze Yesu Kristo abisubiramo ati ubu nibwo bugingo bw'aho ko bakumenya ko ari Imana y'ukuri yonyine, bakamenya no watumye ari we Yesu Kristo. None ndibaza ni iki noneho Imana idushakamo, cyangwa se nihe mico y'Imana dukwiye gusobanukirwa muri iri tegeko rya kabiri? Urakoze. Icyo tugomba gusobanukirwa muri iri tegeko rya kabiri ni uko mu by'ukuri Imana irihagije, ntigira ikindi isa nacyo. Ikindi ni uko yakoze ikintu gikomeye ikaturema, kandi ikaturema mu ishusho yayo. Ubundi Imana yaturemye dusa n'Imana mu mico. Twatakaje rero ishusho y'Imana igihe umuntu
n'ubundi yitandukanye n'Imana mu kutayumvira. Iteka iyo tutumviye Imana, ishusho y'Imana iva muri twe. Rero icyo Imana ikora itumenyesha amategeko yayo ni ukugira ngo twongere kugira ishusho y'Imana, kuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko inzira y'Imana irahera. yego Ariko noneho aho hera urabizi ko nawe hagabanijemo ibice uko ubuturo bwera bw'Imana bwari bwubatse. Harimo ahera, harimo n'ahera cyane, ariko harimo no mu rugo. Rero iyo umunyabyaha yiyumvagamo icyaha, kumva rwose amategeko aremereje icyaha mu mutima we, yaturukaga iriya hanze cyangwa se mu ngando, akaza akinjira mu irembo, akagenda akagera ku gicaniro cy'ibitambo, ariho Imana yamubabariraga, yakiraga imbabazi z'Imana. Ariko imbabazi ntabwo yazibonaga zivuye aho, ahubwo zaturukaga ahera cyane. Zaturukaga ahera cyane kubera iki? Kubera ko ariho hari amategeko y'Imana. Ngira ngo nigeze kubivugaho mvuga yuko n'ubundi amategeko mu by'ukuri ntabwo aduha agakiza, icyakora atuma twimenyaho ibyaha, kubera ko amategeko, icyaha ari ukwica ayo mategeko, sibyo? Rero mu by'ukuri iyo Imana itubabariye ibyaha yaremereje amategeko mu mitima yacu, tugasanga Imana tukihana, turongera tugasubizwamo ya shusho Imana yari yaturemanye twatakaje mu bwo kutumvira Imana. Rero mu by'ukuri icyo Satani yazanye, akazanira abatuye isi, yabazaniye ibintu by'ibihimbano kugira ngo bice amategeko y'Imana, nk'uko nawe yayishe akiri mu ijuru, akanga kumvira Imana, agacibwa, agakomereza umurimo hano mu isi kugira ngo n'ubundi azarimbura umuntu. Icyo Imana rero ishaka mu by'ukuri ni uko amategeko y'Imana yongera akandikwa hehe mu mitima yacu, tukongera kugira ishusho nk'iy'Imana, kandi ni mu nyungu zacu. yego uzanyemo ingingo ikomeye yerekeranye narimbajije iby'imico y'Imana, uzanye ko imico y'Imana ahubwo ari yo shusho yayo dukeneye. Yego, gusa n'Imana mu mico, gusa n'Imana mu mico, bidakurikije amasura runaka. Ngira ngo hajya hanabaho ingorane. Hari umuvandimwe twiganye muri secondaire, tujya tujya impaka rimwe na rimwe kuri platform duhuriraho, byamuviremo kuba gusa nkaho atafite kwizera mu Mana. Ndetse hari ubanza ari cyo kibazo abahakanamana bamwe bahuye nacyo, ko Imana yahawe amashusho. Rega n'ubuhakanamana, kwanga amategeko y'Imana n'ubuhakanamana ubundi. Yego, Imana yahawe amashusho. Waruvuze nka ya mafilme, tuzi ko Yesu ari umuzungu. Icyakora indabyo twapfa kunyenekereza twavuga duti yavukiye mu Bisirayeli, Abisirayeli bafite runo ruhu, twava kubigenekereza. Ariko muri concept y'aba panafricaniste cyane, babona abazungu batwigishije iyobokamana, Imana barayigize umuzungu, Satani bamugira umwirabura. Urumva ko hahise havuka iki? Hahise havuka ikibazo cy'amacakubiri. Ni ukwikunda kwa. Byari kumera bite iyi Imana yishurira abantu ikigaragaza ari umuzungu cyangwa ikigaragaza ari umwirabura? Ariko Imana ntabwo ibyo bintu yabishatse. Ntabwo yabishatse. Yifuje yuko ishusho tubasha kugira ari yayindi maze kudusobanurira ko dukeneye imico y'Imana. Imana ni urukundo cyane mu buryo butangaje. Nandi kwibaza ni iki duvanamo? Umbwiye ko ari uko Imana yihagije ubwayo, kandi yifuza kuturema nk'abana bayo. Ubwo ntabwo twagiye mu itangiro gice ya 26 turema umuntu agira ishusho yashase natwe. Bivuze ngo umwirabura afite ishusho y'Imana, umuzungu afite ishusho y'Imana, umuntu muremure afite ishusho y'Imana, umuntu mugufi afite ishusho y'Imana. Iyo shusho maze kwidusobanura ko ari iki? Imico y'Imana. Imana yacu yabwe icyubahiro. Amen. Uretse se muri iki gitabo cyo kuva 20, hari ahandi aya masomo, aya magambo yigeze avugwa? Hari ikindi gihe ijuru ryongeye gutangaza yuko iri ari itegeko rikomeye ryo kuzirikanwa ko abantu badakwiriye kugira ibindi bagereranya n'Imana? Urakoze. Matayo igice cya 5:17 haravuga ngo Yesu ntiyazanywe no gukuraho amategeko,
mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Ubwo harimo n'irya kabiri, yego sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Imana ishimwe. Amen. Kandi Yakobo we mu gice cya kabiri umurongo wa 10 yagaragaje yuko uwishe rimwe aba agize gute, aba yarimbuye yose. Kuko uwavuze ngo ntukice niwe wavuze ngo ntugasambane, uwavuze ngo ntugasambane niwe wavuze ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe, uwavuze ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe niwe wavuze ngo ntukice isabato. Urumva rero mu by'ukuri amategeko ni umurongo mwiza Imana yaduhaye wo kugenderaho kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Ni guidance yashyizeho, ni uruzitiro yashyizeho, ku buryo iyo ufashe uruzitiro cyangwa se nk'ikorotire ukavanamo itafari rimwe uba uciyemo icyuho. Ari uwo hanze ashobora kwinjira, ari uri mu ruzitiro imbere ashobora gupfumura akajya hanze agahura n'ibyonnyi n'ibimwangiza. Kandi nanone reka nkubwire Eric, kwica amategeko y'Imana cyangwa se gukora icyaha bironona, cyangwa se kuramya igishushanyo byonona intekerezo. Kuko uba ushyizemo ikindi kintu kitari Imana, kuko uba wiremeye ikintu mu ntekerezo zawe kitari Imana mu by'ukuri. Rero nigeze kuvuga mu bijyanye n'ingeso za kamere ziboneka mu Bagalatiya igice cya 5. Abagalatiya igice cya 5 umurongo igice cya 5 umurongo wa 22 wa 19 haravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi, harimo gusambana, nabwo no kwica amategeko, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari n'umujinya n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa. Ukomeje ugasoma aho hepfo kugera hepfo aravuga ngo abakora ibisa bityo ntibazaraga ubwami bw'Imana. Rero urumva ko n'abasenga ibishushanyo batazaraga ubwami bw'Imana. Yenda gusenga igishushanyo waba uvuze ikindi kintu kiremereye, kuko baravuga bati yenda ni abafite ibigirwamana basenga, ariko hari none abandi babifashisha bya bishushanyo bibwira yuko baramya Imana. Iri tegeko rero ryo ribivuga mu mazina yabyo ngo ntukagire ishusho yose urema, yaba iyo hejuru, iyo hasi ku butaka, iyo mu mazi yo hepfo y'ubutaka cyangwa ahandi hose, wibwira yuko Imana isa nabyo. Hari amagambo ari muri Yesaya 46, ndagira ngo tujyaneyo. Yego. Twumve icyo umuhanuzi Yesaya yavuze kuri iyi ngingo. Yesaya 46. Ijuru ryita ibyo bishushanyo bigirwamana, niko umutwe uvuga. Ngo bisuzuguza ibigirwamana, umurongo wa 1. Ariko yenda ndahera ku murongo wa 3. Yego. Umurongo wa 3 bavuga ngo nimunyumve mwanzu ya Yakobo mwe, namwe abarokotse mu nzu ya Isirayeli mwese, abo nahetse mukiri mu nda nkabaterura mukivuka. Umurongo wa 4, nkabageza mu zabukuru ndiwe, muzarinda imvi z'uruyenzi nkibaheka, ninjye waremye ninjye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza. Amen. N'amasezerano y'Imana. Umurongo wa 5 rero, Imana ifitanye ikibazo n'aba bantu cyane. Mwamhwanya nande twahwana? Ntawe. Kandi mwanshushanya nande twasa? Ntawe. Ni ibibazo ijuru riri kubaza. Noneho Imana isobanura uko bigenda rero. 6, basukanura izabo mu mufuka, bagera ifeza mu minzani, bakagurira umucuzi akabibacubiramo ikigirwamana, bagahera ko bakakikubita imbere bakakiramya, maze bakagiheka ku bitugu, bakakijyana bakagishinga mu kibanza cyacyo, kigahagararaho bagishinzaho ntikizahishingura, nubwo umuntu agitakira ntikibasha kumusubiza cyangwa ngo kimukize ibyago agize.
umurongo wa 8 utanga ihamagara, nimwibuke ibyo mwerekana ubugabo bwanyu, mwongere mubyibwire mwabacumura mwe, mwibuke ibyabanje kubaho kera, kuko ari Imana nta yindi ibaho, ni Imana nta yindi duhwanye. Mpera mwitangiro nkavuga iherezo, mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa, nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora. Amen. Ariko uyu murongo wa 5 ubaza ikibazo ngo mwampanya nande. Nawe. Noneho bakagaragaza uko babigenza, uko bacuze izahabu bakavuga tuzakoresha ibiro 5, tuzakoresha hariya, tuzavanga ibi n'ibi, ariko ngo baragiterura bakagiheka mu cyubahiro cyinshi cyane, aho bakirambitse ngo ntabwo kizahishira ikihikura. Noneho umunyezaburi waravuga ati gifite amaso ntikireba, gifite amatwi nticyumva, gifite ibirenge ntabwo kibasha kugenda, gifite amazuru ntigihumurirwa. gihumurirwa. Ariko ayo magambo reka tuyasoma. Uzi ko bavuze ngo ababirema bazahwana nabyo. Ni Zaburi 115. Yego. Niko ntekereza. 115. Ndumva ari 115. Ibyo rwose. Baranditse ngo ariko Imana yacu iri mu ijuru yakoze ibyo yashatse byose. Mbere ku murongo wa 3. Mbere ku murongo wa 3. Ngo ibishushanyo babandi basenga ni ifeza n'izahabu, umurimo w'intoke z'abantu. Urumva ngo ni umurimo w'iki? Intoke z'abantu. Kakabonye ko Imana irihagije, yibeshejeho. Biratubwira ngo ni itangiriro n'iherezo. Yego. Alpha na Omega. Urumva rero ibingibi byo bifite aho byatangiriye babirema, kuko ababiremye nabo bafite aho batangiriye. Oya nibyo twigiye twakunze kubona biranasaza, ugasanga bagomba kongera bagasiga irangi. Urumva ngo bifite akanwa ntibivuga, bifite amaso ntibirora, bifite amatwi ntibyumva, bifite amazuru ntibinukirwa, bifite intoki ntibikorakora, bifite ibirenge ntibigenda, kandi ntibivugisha imihogo yabyo. Baravuze ku murongo wa 8 ngo ababirema bazahwana nabyo ndetse n'ubyiringira wese. Urumva atari ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo biramwonona kuko afata ishusho y'ikindi kintu akayishyira mu bitekerezo bye. Kandi twabonye yuko turamya Imana kubwo kwizera. Oya arabona agiye mbona bakakora ingendo ndende, bikoreye icyo kintu, bagihaye agaciro, bagiteguriye indabo. Birababaje, ariko ijuru rirakanga umutima w'umunyabyaha nk'uko wabivuze. Igihe umunyabyaha amenya ibyo bintu, inzira y'Imana watubwiye kuri mu buturo bwera. Mu buturo bwera niko Zaburi yatubwiye 77. Kongera kuzirikana icyo Kristo yadukoreye. Yego. Tukongera kwiyunga n'Imana, tukavuga ngo Mana tumanitse amaboko yacu, bino bintu turabyanze. Duhisemo kukuyoboka. Utubabarire ibyo twakoze kera mu bujiji. Yego. Iki kibwirizwa mvuze ubuvujije ntekereje amagambo ari mu byakozwe no mu gice cya 17. Paulo ajya kubwiriza muri Atenayi. Yego. Yasanze abantu bakunda kuramya ibyo bishushanyo n'ibiki byose. Ahari nacyo twakijyamo, kuko ndagikunda kiriya gice. Rero n'umurongo waho usa n'uwenda guhera ayo magambo ni meza. Yakozwe no mu gice cya 17 n'amagambo meza cyane. Uhere ku murongo wa 19 wa 29, cyangwa washaka ko duhera? Ndumva nahera ku murongo wa 24 cyangwa 22. Yego. 22. Nuko Paulo ahagarara hagati ya Areopago aravuga ati, bagabo b'Abanyetenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda mu by'idini. Yego. Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Ni bwa bujiji wavugaga. Nuko iyo musenga mutayizi, niyo mbabwira. Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose, iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi, ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu. Ukanu gaca umurongo. Ntabwo iba mu mazu yubatswe n'abantu. Hari ahantu sese bitirira ngo kuri dawe,
kuri data kuri Yesu Yego. hakaba hari n'amashusho agerageza kubisobanura cyane rwose. ntabwo Imana ari uko imeze. Ntabwo Imana ari uko imeze. Hari n'ahantu njya numva hari i Nyanza, hari n'ikigo cy'amashuri bita ngo ni ikigo cya Kristo Umwami. Bavuga ko hari ishusho ngo nini cyane, ubanza ngo iri mu mashusho manini mu isi agaragaza Yesu. Mu by'ukuri urumva ko ibyo ngibyo ijoro ryabitangaje kera. ni ubuyobe bukomeye cyane. Ntabwo nzi niba wifuzaga ko dusoma tukagera ku murongo wa 30. 30, reka twagere. Yego rwose. Ngo kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nk'ugira icyo ikennye. Yego. Kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose. Imana ishimwe. Kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose. Ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana, ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye. Kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Aya ni amagambo akomeye. 27 ihangana ugira ubusubiremo. Ngo kugira ngo bashake Imana, ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye. Ngo kandi iyo Mana ntabwo iri kure y'umuntu wese muri twe. Ntabwo bisabye izangendo. Yego. Ntabwo bisabye ya mashusho. Yego. Nta kindi kintu bisabye uretse gukura amaso yo kwizera ugakabakaba. Ngo ntabwo iri kure y'umuntu wese muri twe. Imana ishimwe. Ntabwo iri kure y'umuntu wese. Ngo kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu tugenda turiho, nk'uko bamwe bo mu bahimbyi b'indirimbo banyu bavuze bati turi urubyaro rwayo. Imana ishimwe. Nuko rero ubwo turi urubyaro rw'Imana, ntidukwiye kwibwira yuko Imana isa n'izahabu. Ntabwo dukwiye gutekereza ko hari ikindi kintu bisa. Ntisa n'izahabu. Ntabwo isa n'izahabu, ntabwo isa n'ifeza cyangwa ibuye cyangwa ikindi kibajwe n'ubukorikori bw'abantu n'ubwenge bwabo. Uwo ni umurongo wa 29 uri gusoma. Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose aho bari hose kwihana. Urumva ko abantu bakwiye no kwihana yuko baramije ibigirwamana. Biremeye ibishushanyo, biremeye Imana. Mu yandi magambo, iyo abantu biremeye Imana, ni uri wo gupfobya Imana. Ni ugupfobya Imana cyane. Ni ugupfobya Imana kuko Imana ntabwo iba igifite agaciro mu bitekerezo. Kaba ari akantu gato baba bakagize akantu gato cyane, kandi tubona ngo n'ijuru ubwaryo ntiri kwirwamo. Urumva rero mu by'ukuri mu yandi magambo ni ukwiyonona. Hari umuntu w'Imana yumve 29:30. Nuko rero ubwo turi urubyaro rw'Imana. Icyo ngicyo Pawulo yagitinzeho agisobanurira abantu b'Imana bo mu Atenayi. Ubwo turi urubyaro rw'Imana, ntidukwiriye kwibwira ngo bize no mu ntekerezo zacu yuko ya Mana yacu isa n'izahabu cyangwa ifeza cyangwa ibuye cyangwa ikindi kibajijwe n'ubukorikori bw'abantu n'ubwenge bwabo. Iyo ijambo rivuze ngo ntidukwiye no kwibwira, urumva ko kujya kubishyira mu bikorwa noneho byarenze. Intekerezo zacu ntabwo zikwiriye kugerageza no kubishushanya gutyo. Ariko ubundi Eric, kuramya bihera mu ntekerezo. Uko kwibwira ni mu ntekerezo. Rero niyo mpamvu kuramya ibigirwamana no kwiremera ibishushanyo byonona intekerezo z'umuntu. Nukuri. Noneho 31 ntabwo wayisomye. 31 rero ho haravuga itangaza ikindi kintu ngo kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose, izarucisha umuntu yatoranije, kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuye. Imana ishimwe cyane. Mu by'ukuri iri somo twari turi kureba ikibazo cyo kwibaza ngo ese byavuzwe mu isezerano rya kera gusa. Iri somo iki kibwirizwa Pawulo yabwirije
njye mbona ari ikibwirizwa cyo ku itegeko rya kabiri. yego Ingingo zose itegeko rya kabiri rivuga naho ngaho riri. nahangaha ari Icyakora ikibwirizwa cya Pawulo giteye neza cyane kuko gitangaza ko Imana yiteguye kubabarira yego umuntu wese wihannye. Irategeka ngo ubujiji burahita bushira. yihane Yego. eh Iminsi yo kujijwa Imana irayirengagiza. Ni amasezerano y'Imana yuko izajugunya ibyaha byacu kure yayo. amen Iminsi yo kujijwa Imana izayirengagiza, ariko itegekera abantu bose bari hose kwihana. Yego. None no murongo wa 31 rero uzanyemo ikintu gikomeye, urubanza ingingo y'urubanza. ingingo y'urubanza Bivuze ngo abantu bica itegeko rya kabiri yego bazagirwaho n'urubanza. kimwe n'andi mategeko yose Ariko hari abantu bumva ko cyane cyane ano mategeko ane turi kuganira Yego. ubu ngubu yego yerekeranye n'Imana, leta z'isi zitarebaho, eh usanga yirengagizwa cyane. yirengagizwa cyane Ariko Pawulo muri iki kibwirizwa tumaze kutubwiriza ibyakozwe mu 17 aravuga yuko hariho umunsi w'urubanza kubica amategeko y'Imana, by'umwihariko iri tegeko rya kabiri yabwirijeho. yego Ndumva rero Imana ikwiye gufasha abantu bayo kugira ngo tuzamure intekerezo, tumenye ubushake bw'Imana. Ntabwo biri ibintu bigoye Imana gukubuza ngo ibi ngibi ntukabikore. Na mbere byari bihenze. Bambwiye ko Kandi mu bijutiriza nyungu biriya zawe. bintu binahenda. birahenda cyane none si zahabu urabona n'igihe cya Mose igihe ajya mu ijuru kuzana amategeko agasanga biremeye inyana byabasabye kuvana impeta ku matwi yabo, bibasaba gukoresha kuzana udukoresho twabo bari baravanye mu Egiputa, kandi Imana yari yarababwiye ko bazavana iminyago hariya izabafasha mu gihe runaka, ariko barangije barabitanga kugira ngo biremere inyana. Barangije wumva ukuntu umuntu yononekara cyane, baravuga bati iyi niyo Mana yatuvanye hehe? Niyo Mana yatuvanye mu Egiputa. Sabara abantu bari bamaze kononekara. Barononekara cyane. Kandi nyine nibwo niyo dini ya Satani cyane. No kwiringira ibyo abantu bareba. Cyane. Kwiringira ibyo abantu bareba. Imana ntabwo ishaka ko ari uko tuyizera. Yego. Ndashaka ko dufata ijambo ryayo tukarishikamamo, tukiringira amasezerano yasezeranye, nuko kwizera Imana idutezeho. Yego. Sinzi rero tugera ku musozo w'ikiganiro ubutumwa watanga cyane cyane ku bantu b'Imana. Hari n'abatazi yuko itegeko riba mu mategeko 10. Turabizi hari n'idini ritaryigisha. Yandi byo ntabwo turi bubyinjiremo. Idini rikunda gukoresha ibishushanyo rya Gikristo. Ntabwo rijya ryigisha aya mategeko mu bitabo byabo by'idini. Bararisimbuka rwose barikuyemo. Ubwo bafashe itegeko barivanamo, barangije bafata irya 10 baricamo kabiri kugira ngo bakwize amategeko 10 y'Imana. None ni icyo ubwira umuntu utaruzi ko Imana yabuzanije kwifashisha amashusho mu kuyiramya? N'aya magambo y'ibyiringiro n'uwuhe muburo umuha duhereye no kuri tumaze kubona by'urubanza ruri imbere yacu no kwihana duhamagarirwa, niki wamubwira? Rero wenda dushobora kuzabyiga uko tuzagenda dusesengura iri tegeko, kuko ntekereza ko twari dukwiye no kugaragaza aho ibi bintu byavuye, kuko hari aho byavuye. Ijambo ry'Imana ryatugaragarije yuko Imana yatanze amategeko ku musozi Sinayi, abantu bakumva ijwi ntibagire ishusho babona, ariko kuba abantu baratangiye kuramya ibishushanyo bakabyiremera bakabyikubita imbere bakabikorera, byavuye he? Tuzareba aho byavuye, kuko hari naho byavuye mu by'ukuri, n'uwabizanye n'uburyo ki bashatse koroshya amahame kugira ngo bakurikize amahame y'abanyamahanga. Rero inama natanga ni uko abantu twakurikiza amahame y'ijambo ry'Imana. Amen. Nkuko twabivuganye na mbere hose, nuko abantu basoma Bibiliya. Nuko abantu bakwibumburira Bibiliya bakareba icyo Imana yavuze kuri buri ngingo. Harimo n'itegeko ribuzanya kuramya, kwiremera ibishushanyo no kubiramya. Kandi nanone nkuko tumaze kubibona, Imana yacu ni nziza. Imana yiteguye kubabarira umuntu wese wemejwe mu mutima we yuko yishe amategeko y'Imana, yuko ari icyaha, noneho yasanga Imana ikamubabarira. Imana yacu ni nyarukundo,
uko tubanze kubibona tubonye yuko iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije buri gihe rwose Imana yarayirengagije kandi Imana ntidusaba ingendo z'agahanyu, ntidusaba imirimo, yewe nta nubwo idusaba kugira ngo tubanze dukurikize amategeko tubone kuyisanga, ahubwo idusaba yuko twiringira icyo yadukoreye noneho ikaduha imbaraga zo gukurikiza amategeko yayo, kuko ku mbaraga z'umuntu ntabwo yabasha gukurikiza amategeko y'Imana. Ariko iyo twemeye icyo Yesu yadukoreye tugahitamo kuba mu ruhande rw'Imana, Imana idukorera n'ibindi. Urugero wenda natanga wenda urugero kuri bariya bahungu b'abasore banze kuramya igishushanyo mu kibaya cya Dura, sibyo? Iri tegeko bari barisobanukiwe neza, bari basobanukiwe neza yuko badashobora ngo habe no gusa n'abapfukama cyangwa se gusa n'abunama. Rero bari barisobanukiwe neza, bahitamo kwemera kunyura mu karengane aho kugira ngo bagire gute bitandukanye n'Imana, bakora icyaha cyo kuramya igishushanyo Nebukadineza yari yagize gute yakoze. Baravuga ati uko biri kose Imana yadukiza, ariko nubwo itanadukiza ntabwo twapfukama igishushanyo. Urumva rero yuko mu by'ukuri abantu bakwiye kumasha, bakwiye kumenya yuko iri tegeko riri mu mategeko y'Imana, kandi yuko yavuze kutica niyo yavuze ngo ntukarebe igishushanyo kibajwe. Rero natanga inama yuko abantu bajya mu ijambo ry'Imana bakareba bakareba ihame kuri buri ngingo yose Imana yavuze iki, kuri buri ngingo yose Imana yavuze iki, kuri buri ngingo yose Imana yavuze iki. Kuko ntekereza ko akenshi abantu baba muri ibi bintu byo kuramya ibishushanyo no kwicana n'andi mategeko yose, nubwo uwo munsi twatekereje kuvuga ku itegeko rya kabiri, ntabwo bajya biramburira ijambo ry'Imana, ntibasoma Bibiliya. Rero kudasoma Bibiliya nacyo navuga ngo ni ubujiji, kandi aha niho tuvuganira n'Imana, aha niho tumenyera imigambi y'Imana, aha niho tumenyera icyo Imana yavuze n'ikidushakaho. Rero mu by'ukuri abantu bakwiye kubumbura ijambo ry'Imana, bakamenya icyo Imana yavuze kuri buri ngingo yose. Imana igumugisha. Turabashimye rero ku kiganiro cyiza muduhaye. Ntabwo tukimazeyo kubera yuko tubonye agace gatoya katubwira ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe, cyaba ishusho yose iyo ari yo yose ntukabikore, kandi ntukabyikubita imbere, ntukabikorere. naho tugarukiye tuzareba uburyo ki Imana yacu ifuha ibyo bintu byanga ku buryo bifuhira cyane. Tuzareba ifuhe ry'Imana iryo ari ryo, kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bw'Imana n'uburyo bya bintu bikomeye ku kigero ahari tutakuruyeho, kubera yuko nk'uko mubivuze tutarambuye ibyanditswe byera mbere ngo tumenyere ubushake bw'Imana. Ku kigero ku kigero ngo ifuha ngo ikageza no kubuzukuruza bibihe igihumbi. Urumva bivuze ko bino bintu rero bishobora no kugira ingaruka cyane. Ahari tuzabireba mu kiganiro cy'ubutaha, kandi nk'uko bitwemereye wazaduha ku mayange inkomoko y'ibi bintu. Ese byaje biti? Imana izabidufashe kugira icyo gihe mu izina rya Yesu. Reka none mudufashe dusoze n'isengesho dusezeraneho. Nanone Data, reka tugushime kuko uri uwo gushimwa, ni wowe guhabwa icyubahiro, ni wowe gupfukamirwa, ni wowe kuramywa, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ni wowe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, ni wowe waremye umuntu mu ishusho y'Imana, uhabwa icyubahiro. Nubwo twatakaje ishusho yacu tuyitakarije muri Satani, tugushimiye cyane yuko utaturetse. Ntabwo wadukuyeho umwuka, ahubwo waradushatse binyuze muri Yesu, aritanga ku bwacu, yishyiraho ibyaha byacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye rero amagambo yawe, tugushimiye iki kiganiro Mwami. Turasaba cyane kugira ngo ari twe tukiganiriye gikomeze kurushaho gufasha imitima yacu. Ari abazacyumva bari hafi n'abari kure, twese kizatugirira umumaro. Kandi Mwami, twese iminsi yo kujijwa
ukomeze kuyirengagiza nk'uko ari isezerano utanze. Amen. ariko ijambo ryawe tubwira yuko umwuka wawe atazakomeza kuruhanya n'abantu kuko ari abantu b'umubiri gusa, ngo kwibwira kwawe iteka ni kubi. rero reka kwibwira kubi kose Mana ukudukize, uduhe gutekereza kwa Kristo, mu izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. nuko rero akanya tumaze kose muri iki kiganiro turakagushimiye, tugushimiye Mwuka Wera utuyoboye akaba tugejeje ku musozo. nuko turagusaba cyane kugira ngo aya magambo tuganiriye uyandike mu ntekerezo zacu, nk'uko umunyezaburi yavuze ngo nabikiye amagambo yawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. nuko natwe bitubere nk'uko nguko. urushaho kuduha kuba maso no kwitegura, ubwo ugiye kwerekanwa bidatinze tuzishimire kubana nawe. ubaye uje tugihumeka tuzahindurwe tugusanganire, ubaye uje twarasinziriye uzadukangure tugusanganire. amahoro y'Imana akomeze kubana natwe twese, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu.